Matisi akira karengwa, habayeho umugabo akitwa Matisi. Matisi yiberaho yiha kurengwa nabi, ngo arakize. Nyabuneka kora subscribe kuri Bwenge Media. Murakoze. Bukeye bandi batangira guhinga ibishimbo, habona baratera hirya no hino. Wa munyabuta agira akagore ntagire n'akana, ati nabyanje, ati hirya no hino n'indabire. Matisi arakugenderaho ubuze udushimbo twari mu kamuga, aradutoranya uko atoranya iki gishimbo cy'umutuku kirivugisha kiti Matisi uguweho. Matisi aza kucyumva n'umujinya mwinshi, aragiterura gitinya hasi mu rwondo, ati nanze ko aka kantu kantega iminsi. Rutuku rw'igishimbo cy'uko wambonye numva nje mu nkono, umuriro ungezi igati nikuzaruha, inzara iza guturumbanya ku musozi. Wibaze niba warigeze kubaho, uzijya uhakuya nturambirwa, utumbaraze ku musozi. Abagenda babutse sibyo wambaye, bagira ngo dore uyu munyagwa wapfuye nabi. Igishimbo rutuku kiti usibonera, nongere mbikubwire uzibonera. Matisi aricecekera, ageze aho ati ceceka wa gashimbo we, wingira ubusa. Rutuku iti ndi agashimbo, ariko wowe uzahinduka agahu. Aho bigeze birekeraho gutongana, Matisi yicwa n'inzara. Matisi akomeza gutoranya ibishimbo, bukeye ndisuka n'imbuto ajya mu murima arahinga. Aratera ngo ageze hagati inzara imubuza hirya no hino, ati ndeka imbuto isigaye, ati reka ntere nigera nzabona ikizantunga. Arakomeza arateragera igihe azamuri, suka ikamunanira, arihanganira intabire arayirangiza, maze arataha. Ariko amara yangara ageze imuhira, ati nje gute kutubure tw'ibishimbo narobanuye. Arebye aho yari yatubitse, asanga cya rutuku cyadutwaye, ati yebaba zirangiye, ati gisigaye ni ukwiyahura. Nuko yenda umushumi yizirika, bityo zariyahura. Nuko ubuhuha butangira kuvuga, ingunzu ziramurabukwa, ziraza zikuraho umwanda. Mu kanya cya kinyagwa cy'igishimbo kirahatunguka kiti emera, upfuzize ubwenge buke bwawe, genda uvuye na urakanyagwa. Upfuye uvuze ubuhuha mu kabuno, nuko Matisi afata agira ugira ati more siye wahera, hahera umugani susizwime. Let's go.